Vivo, vivo. Yeah, yeah, yeah. Bom, DJ Trick, o bungo vai aí. O bigode. Mulher de bungo vai aí. MC Mujer, o bungo vai aí. Vamos gritar Dream Father, boy, mama, fie. Vamos gritar Papa Changue. Bro. Ufite ikintu uri kudusora indirimbo ziri kudushotora sinzi ubushotora nyufite ahantu uri kuva so papa cyangwa ntago ari wenyine reka mite wenda mbakirira icyarimwe ari kumwe na producer muri iminsi umeze neza cyane muyamfasha uvuge ngo yewe yewe gatonore neza yewe bamwita producer yewe ubwo ngubwo turaza kumenya byinshi kuri we ariko icyo cyose turabafite muri takeover turabakiriye guys mbere na mbere mwambaye neza byatari murakoze cyane cyangwa we sinabitindaho sibyo muya cyangwa ni ibisanzwe niko karwara ahubwo wenda producer we nibwo wenda tugihura ariko griffe wambaye y'u Rwanda iri lit byatari murakoze cyane bigaragare ko ewana na touch show kubifite imbaraga so cyangwa dutangira kubera icyo uri kumwe na yewe uyu mwanya ndi kumwe na producer ye na producer maze iminsi ari kunkorera hamwe mu ma project yanjye ndi kumwe na yewe kwa ko akwiye kuba ari hano uyu munsi kwa ko afite ibikorwa bibimwemerera kindi ndi kumwe nawe kugira ngo nabantu barebe wa muntu buri behind yo gukora za ndirimbo zibiza papa cyangwa nabandi agenda akorera ni muntu kinyine banamubone live yego live wa ni byiza cyane ubwo muyanga rita twatakira nse wakongera iki sha ane bibaye muya ngaho producer nawe mutubariza akabazo kamwe wenda atubwira igihe amaze cyangwa niba n'ikindi kintu umva ufiteho cy'amatsiko andabanza mubaze kwanza ahantu akorera murakoze cyane nkorera aho bita ikinyinya ikinyinya yego ubwo ni he ikinyinya ni hano za Nyarutarama za Batsinda niho ufite studio ukoreramo yego yego wow cyangwa murahendwa murahendwa kabisa ubwo ga transport ntabwo bigutwara isansi yagiye imiziki bisaba ngo ibiri kure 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 y'urusaku ahantu heza mu gashyamba tuje mu meditera fresh ako meditation kakaza mama barayijyanye aho za kinyinya ahantu mu gashyamba ukundi yego so producer umaze igihe kingana gutukora aka kazi professionally ni nk'imyaka ibiri ariko nyine big time n'ubundi umuntu aba yaragiye akora agerageza nyine bitarakunda ariko agerageza to still ariko professionally nabitangiye muri 2022 yeah I think okay hanyuma mu mizigo yose umaze gukora tubwiremo amahiti yawe waba warakanzeho ya mbere ni mu bigori iyi ngiyi du feelings niwe wayikubise akira cyangwa ufite ijisho rireba ya mbere yaje ari mu bigori abanyarwanda banyereka attention kuri tamori ya kai kai umuntu wa trick yego nsohora indirimbo yitwa yego ya alto nsohora nta byagenge nta byagenge yeye na bushari papa cyangwa na bushari acha ngira ndimbo kuki tutayikubise turahiye mena gura mukaka yeye niyo twacishije yitwa ndasaze eh niyo tuzanye ngo ngubura ese ma yewe ko niyo mwazanye nayo okay eh ibaze ko eh ningi cyaje turindiri uyu mubebe uyu mubucura cyane kabisa nje cyakubaza ko uri kumwe na papa cyangwa niwe ndi bukubazeho papa cyangwa ni muntu ki muri studio papa cyangwa tujye in life of studio ni umuhanzi unyorohera kuri coding kuko kenshi nkunda kuba wenda nigiye nyine nka creating something akaza yacyumva akatambwiye wow this is amazing reka nshyire mati tayi ngo ni beat imeze ite nayikoze wenda na craziness yanjye bitewe na mood nayo ndimo ariko akahita ambwira let me try this akahita nagamba kandi akenshi akunda kuza afite ibitekerezo am ideas ku buryo tuyubakira wonyine do creating aranyorohera ku buryo niyo muhanzi unyorohera niyo dufata amasaha make yadukora wow narata nanye mise mbonera ikibazo ngiye kubaza papa cyangwa mbabarira ubwira abanyarwanda bahe wenda in brief papa cyangwa muri studio
papa cyangwa muri studio urinjiye urumva uraje umusaza ahubwo turahari ndahari ngusanga kuri studio okay ukihagera ukinjira muri studio kugeza wenda utahanye sample cyangwa niburi hari nabafite ubwo bushobozi wenda bwo gutahana indirimbo irangiye usirangiye navuga ngo ngiye gukora imiziki nagari ikintu nyine bimwe bandi bavuga ngo kuba ari kumva ari inspiration nibiki ngiye ngira igihe ngavuga ngo iki cyumweru nyihariye studio avuga muri aba producer wese banya approachinze nahaye gahunda ndahera kuri uyu kuva kwa mbere kugeza kwa gatandatu ndi studio buri munsi mbyuka njya muri studio so icyo gihe rero biba binsaba iki kujya njye studio kuba meze neza muri njyewe meze neza kabisa nta so mfite ntavuga n'amadeni y'abandi biki ko ntiwakora umuziki ufite stress wajya ukora indirimbo z'ubugome gusa ufite 80 uvuga none waba uri kuri code ukabona arahamagaye mudi kabiragiye urumva binsaba ngo mbe ndi muri good vibe mvuge none ngiye guha ibintu abantu nabitekerejeho ntabwo ari ibintu ngiye gukora bya ukanye so rero iyo ari nka producer ye ndamuhamagara mbwira yewe ejo nzaza dukore tegura hitamo muri za bora za ejo nzaza twitemo imizigo urumva nkajya kumureba nahagera kuri studio na urumva ko aba ari njye wa booking iyo session aba ari njyewe wenda n'abandi baniga banjye nka babiri tujyana tukaba turi muri studio tukumva projet nkabanza mbwira hindura mutu ongera mutu then after bikoresho nabyo urumva biba bira hafa urecenti mirango itugwamo direct nutinde yego yego ako mu yakomeza muri gutinda oya ko ntacyo byongeye hose yego kugira ngo none uwo mood yumve fresh so mundi namara kumva mood fresh nkita njugunyamo imirongo then nkatanga aka amasampo nkagenda ngumva ibyo twakoze nkabishyira mu maspika nkumva nkakomeza numva nkamuhamagandi kumva hano twahinduramo ibi n'ibi n'ibi wenda ntaguciye mu ijambo abahanzi bagira uburyo butandukanye bwo kurikodinga sinzi niba wenda ari nko gutanga secret yawe ibice kumwe wa recording nagiye kubaza urumwe mu bahanzi wa recording kwa kundi duce cyangwa urumwe mu bashyiramo ibishinwa bagataha ni ukuvuga ngo njye ndaza nkandika verse yose nayisoza nkayi recording kavuga verse ya mbere arangiye tugiye kuri verse 2 tugiye muri chorus nago nge uri wa muhanzi uzanga ute mirongo ngo ibice ngo tubanze igishinwa nge kucyumva oya kuko biralimita kenshi urumva yishyizemo igishinwa ugomba kukigenderaho gusa nabyo birafasha nko mu chorus ariko cyane ngewe namenye yakuba nakwandika verse yanjye nkarayirangiza nka recordinga then nkakora indi chorus gutyo nkakomeza yego so mwe atwigire kuri bang cyashya tutajya kuri bang nyashaka kubaza pacyangwe we uri umwe mu bantu bandikirwa n'abahanzi bagenzi babo cyangwa aba producer cyangwa wowe uza ufite yeah. Ubwo yaba wanditse hari indirimbo zimwe na zimwe nagiye nandikirwa ngiye umuntu akamwaga kamwe ati ni Lacine yeah, Lacine back in days yanyandikiye indirimbo ebyiri yanyandikiye indirimbo yitwa sana hari n'indi ndirimbo Lacine yanyandikiye even a boost melody yamaye kunzutse niwe wayinyandikiye yego niwe wayimaye yego kabisa nkubita bora ati itwarire urumva yego nabo navuga ngo bamaye indirimbo ni Lacine ni melody na Mr Kagame yigeze kuma indirimbo yitwa yareyare irimo double j mu Burundi y'amapiano yego ubwo no kuba ngiye mfite indirimbo eshatu nahawe ariko nagaruka kuvuga ngo kugura indirimbo cyakwandikirwa no kuba uri umuswa cyangwa wabuze ikiyoya ahubwo hari igihe umuntu agukubita bora ukavuga yewane iki kibora nanjye ndagikene cyane kaba kuzi urumva nka Lacine kugwa nkakubwira ngo sana ndikumva ariyo yafitinga so rero navuga ngo iyi minsi guhera kuri za mu bigori n'izindi zabanje izindi zose za imbeba n'ingewe waziyandikiye yego okay ubwo reka tujye twigira ku ndirimbo yawe shyashya turi kumwe na producer wayikoze ni indirimbo mbona yashotoranye hanzanga bayikoze igihe kingana gute siba navuga ngo ni indirimbo twakoze umwaka ushize mu kwa cumi gutyo nagiye kumureba twari turi muri gahunda ya album turi gutegura album yanjye ngiyeyo ewa ndamubwira imana mfite day bora yitwa siba
njyewe nsanga yakoze beat arambwiye ati bora niri bujyane niyo ide ko nari mfite iyo ide turayarangira none dushyiramo amavase irarirangiye ndagenda nkomeza nyumva nyumva ndavuga indirimbo kuno ndi kumva naga ari indirimbo yo gushyira kuri album igomba gusohoka ari single ikindi nago ko twari tugeze mu kwa 11 gutyo nenda gusohora indirimbo yange na Kivumbi ndavuga oya indirimbo nzayisohora kwayo muri sama tugitangira sama yego wow uravuze ati siba yeah producer mbere ko tujya tugaruka gato ya kuri papa cyangwe nimbwira ikintu cyakugoye ntago ibyo ari byose ibintu byose bigenda biba perfect ngo bite birambuka mwikorwa rya beat muri recording muri mastering n'ibindi bigenda bikora indirimbo niki kintu gisa nkaho cyakugoyemo bo buriya kuri siba ntabwo siba yigeze ngora bitavuze ko ari indirimbo nyine zitangora kizo cyangwa zose zinyorohera nyinshi zirangora ariko byageze kuri siba byasanze na indite vibe ya beat kuna creating ze so byari byoroshye very byaranyoroheye byarakoroheye byatari ntabwo twese tutinda muri session cyangwa ibiki byari just like that okay papa cyangwa abantu bari gukunda siba byatari dukubite akapela mu ijwi ryawe tubanze tuka feeling ubundi uraduha na challenge yayo sinizeye amapa yawe twari gushaka nka Titi Brown ariko nayo bya byose wa captain amo abapa papa cyangwa ndacye bank ariko ntacyo turagwamo none tubigenze dute ni gute ugitunze namba ya X siba gutunga nimero itaguhamagara siba ni gute ugitunze nimero z'injajwa siba gutunga nimero itaguha nijana siba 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 wow muyavugisha ukuri umva ukibona umuntu wese uko atamanije ukibona akaririmbo muya niki kintu cyose kikuzamo mujinya mwinshi cyane ishaza seriyose nimero z'injajwa ino injajwa mfite ni nka sa reka cye mwoze format ya telefone none serata cyangwa sinumva bavuga ngo ahubwo abantu nkabura bareka kugira ngo babone success zawe oya buriya rero ni ukuvuga ngo wenda duhere kuri nimero y'umu ex iyo ufite nimero y'umu ex nawe afite yawe ni ukuvuga ngo uri kureba ibintu byiwe nawe ari kureba ibintu byawe ujya kubona urumva uwo muntu mwaratandukanye rero wowe buryo urabizi ex wanjye sibyo nanakubwiye icyo twapfuye ejo hise mbona mu ex wanjye nawe narakubwiye ati sinshaka no kuzongera guhura no kumubona mbonye mu postinga muri kumwe yandika ati guci life ashyiraho ni ntekereza ko uburyohe yansi nicinze buriya buryo yajyana amuntera nyana amubwira ibyo namubwiye niyo mpamvu twari kirata kumva yego buriya bise ngabo kubera kuba utunze mu ex kindi mu ex wawe ugitunze nimero ze kuko umuntu ajya ku mu ex wawe bitagishoboka ko mwasubirana byananiranye kabisa ko gukunda namwe mushikwana ariko iyo mugeze mu mvuga ngo dutandukane umwe akomeza ubuzima n'undi akomeza ubundi nta n'impamvu yo kugira ngo ugikomeze umurebera ubuzima cyangwa umumenyera ubuzima kandi yarahisemo gukomeza ubuzima bwiwe siba yego undi ninde wa kabiri nimero z'injajwa zo urumva umuntu arakuvuza urabimenya uracyatunze nimero y'uwo muntu ejo azongera abone ibindi wa postings abone ibindi ajya kujajwa uko atabibonye se yajya kuvuga gute amakuru ziratigita ntabwo azayabura ariko ntacyo wayeretse ko utayishaka mu buzima bwayo n'uwijya ugiye gutanga amakuru idafite proof ariko icyo gihe igiye kuvuga ati singiye ibyo navugaga kandi ko wabibonye akahita atanga ubusikwinishuti icyo gihe urumva afite na evidence biroroha ko bumva amagambo ye noneho nimero itaguha n'ijana ibaze umuntu uramutunze ntiyakurangira akazi ntiyakubwira ikiguteza imbere uwo muntu iyo umutunze nyine uba wibeshya ko ufite abantu kandi udafite abantu iyo ugeze muri soni hamwe ugera mu bibazo ugakenera nk'umuntu wagufasha cyangwa wagutabara muri ibyo bibazo ukajya ukomeza scrolling ukagira nko kuri G ugera kuri Z wabuze n'imbere iri mutabare ukajya ubare ukavuga ati iyi niyo nkubi ukajya ati ngaho izi nimero si ibihumbi bingahe mbuzemo abantu ba 50,000 kubera ko wibeshyaga ko ufite abantu kumbi nta bantu ufite nk'inspiration iba yaravuye noneho nka nimero itaguhamagara
ibaze nyine tunze nimero urumva twese twa dufite ku ma email cyangwa ku masimu card abantu benshi usaba mfite nk'ibihumbi bitanu ariko buri munsi hari abantu bane muhora muvugana bonyine hakiyongeraho nka batatu bakazi ngo ni muyango bigakomeza ari babantu none ukajya wibaza aba bantu si nta n'umujyu natekereza kumbaza ngo umeze ute no gucunga wa post inze bagataho turira cyangwa wow izi nimero zitaniye nabo nagirira nimero niyo mpamvu ugomba kwita uzisiba kugira ngo ugire abantu nyine nawe ujye uvuga ati muye nasoye umuntu yanaba uyu muntu arampamagana nawe ndamuhamagara uyu muntu ni umuntu uri wanjye nyine nta nyine washaka nko kutubwira ati gira abantu nyine mugirana gahunda wa muntu ushobora kuvugisha wa muntu ushobora kandi koko ukeneraho inama zubaka wa muntu nyine mu wawe uremera ko hari abantu bajya batumwa amanimero abandi kugira ngo ajye amarebera stati ajye areba utuntu na postinga yewe hari n'abasotozi nayo bashyiraho ese umusaba abasotozi ni bo banjajwa so wakoze video nziza wenda twe twagize amahirwe yo kuyibona irimo dance nziza niyo mpamvu nifuje ko tubanze tuyereka abantu babanze barebe vibe yayo kugira ngo tujye tugaruka nanone tuyivugaho gatoya ariko papa cyangwa mbabari ruzige kubyina uzi ko turiki ajya ambwira ngo yakurusha yamukira ubyibuze ntukabone twiriba turiki yakurusha muyango ni badest uwabona na yewe na producer abona akurusha uzi umuntu mwanga we njyewe narakurusha mbyinishwa na vibe ndi mu ka vibe ewana ndi mu yindi si nyine imbyino nkukubita ntizibaho none Eric tinda musuza tuyishime arabizi vibe papa cyangwa twigeze kugera muri vibe muri vendredi mesha ari vendredi mesha yabaye amateka yanjye nawe yo ku isibo ni gahora yimbwira tu ngwe na papa cyangwa ngo mwaratwemeje so twige reka twirebere indirimbo nziza cyane abajene munywe fanta nicyo cyo kunywa kigezweho hanyuma twirinde sida tuba turimwe na RBC nayo tugomba kugutangira ubwo butumwa reka turebe indirimbo nziza cyane ya papa cyangwa yayise siba much respect musibe nimaze muzisibe muzijugunye mu bisheke urumva mwongere sibe wow ndirimbo nziza cyane bro hari ukuntu umuntu akora akantu nawe ubwe akumva tu bebana akoza akantu kabisa akavuga ati nkoza akantu yewe ino boro umara kuyikora tu ukavuga ati byibuza hari ukuntu umaze niba babyita produit fini umaze uyirambitseho ibiganza byanyu mukavuga ati nyihaye umugisha ndayisunitse we expecting ko bigiye kuba cyangwa bavuga ati byibuze oya but donc njyewe njya kuyitanga cyangwa se kubwira umuhanzi ati my work is done ariko numva yuko ibyo nagomba gutanga tubika gutwaye iki cyangwa arimo arareba rero ibintu bya Turiki na cyangwa ni belong ni abantu bafite ibintu belong cyangwa gifitanye imibonano byarameze kumwitegereza ko mbona na kari akaboga sangira baba mode ni kuri iyo witegereje akareba amahere nakongera akamara ati izi size turazisanga Abagabireje aho ati ako papa cyangwa ashaka ko tuntu bazire papa cyangwa na Turiki na abantu b'amashumi urumva ariko bafite ukuntu bahuriye ku ma brand ako biko cyangwa iyo bantu ni ushaka kuba bafite utuntu tw'udukolabo bajya bakora nyine hari indirimbo nyinshi na Turiki bafitanye bafite utuntu tw'ufucaringi tujya twicara tuka tukayisohora izo ndirimbo ndikumva se ni James kuri ni bobo aza kora iki aza flowing nge mu bitemo ko eh Turiki azi kuri noneho tumwe a producer mukubita gakora si gato oya ntabwo mwumvise bas yumvemo eski genari muri abibazda ahubwo yamaze iminsi muri abibazda papa cyangwa reka fanta reka yewe ambwire noneho mwite nkubaza ikibazo kimwe kuri Turiki